Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi mbayikaze muri aka kanya mu kiganiro cyano na hano ibyo tugiye kureba turebera hamwe byinshi bitandukanye birimo umukino w'igikombe cy'amahoro urangiye mu kanya gatoya ugaba ari umukino wahuzaga equipe ya APR Football Club ndetse na equipe ya AS Do Kigali akaba ari umukino urangiye n'ubundi muri en faveur ya equipe ya APR Football Club muri rusange ubwo birumvikana nibyo tugiye kuba tugarukaho ibyaranze uyu mukino ndetse nibyo abantu benshi bari biteze nibyo batigeze babona ubwo birumvikana abantu biteze kumenya makuru atandukanye kuri Salomon Banga Binjeme birumvikana impamvu atakinye tugomba kuyimenya ndetse n'uwitwa Victor Mboma umutoza Thierry Frogeur akaba amaze kuba atangaza igihe agomba kumara hanze bitewe n'ikibazo cy'imvune yagize ubwo nakaya tugiye kubara kugira ngo tuganire namwe ndetse namwe mutange ibitekerezo byanyu uko bikwiye ndetse n'uko ibintu biba bigomba kugenda gatanu kuri gatanu nge nitwa Janvier Mukama ibyo byose tugiye kubigarukaho hari n'abantu benshi bagiye bansaba kugaruka kubijyanye na Moses Firi birumvikana byo ni byinshi bihari biba bihari ni byinshi yabivugwa ikintu gya rero cyo mugomba kumenya nuko tugomba kubigarukaho mu buryo burambuye kandi ibintu bikaba ari uburyo he gatanu kuri gatanu ikintu ngusaba ni kimwe cyonyine no gukora subscribe ugakanda like ugatanga n'igitekerezo cyawe yewe ukanasharinga n'abandi bakagenda babona byinshi bitandukanye ukanye updates ziba zigezweho by'umwariko muri equipe ya Nyamukandagira mu kibuga cy'Ikasa imitutu ni equipe ya APR Football Club akaba ari ibyo tugiye kuba tugarukaho muri rusange ubwo nibyo ngibyo ikindi ku bantu batarakora follow kuri Instagram yanjye mugende mwandikemo Janvier Mukama murahita mubibona no kuri Facebook ni Janvier Mukama host niko nitwa Janvier Mukama rwose ujya ugakanda follow ibintu bikarushaho kugenda bigena neza gatano kuri gatano muri rusange akaba twebwe tugiye kurebera hamwe ibyaranze uyu mukino igikombe cy'amahoro birumvikana ndetse n'amakuru yasohotse nyuma y'uyu umukino birumvikana ikintu tugiye kuba turebera hamwe n'ubundi style na nibijyanye n'uyu mukino bwo turajya mu en detail turebera hamwe ibintu bishya kurombora ingafitina turebe nk'uko nabikubwiye kuri Benjamin n'abandi batandukanye so ni ibintu bisa naho byari ibintu navuga ko byatunguye abantu benshi kubona abakinnyi barimo kandeba abakinnyi barimo Benjamin abakinnyi barimo n'abandi batandukanye ngiye kubangarukaho batabanje mu kibuga ubwo abantu namwe muraza kubyumva neza mumbwire ibitekerezo byanyu ni umukino n'umundi utaruriho abanyamahanga bane baje gukora igiyagezwe muri equipe ya APR Football Club bitewe n'ibyangombwa byabo bitari byarigeze babone bibo bitarabonekera igihe ngo birumvikana abantu benshi bari biteze kubona abakinnyi barimo Sulay Standard ndetse na Abdurrahman ari umuko bashobora gutaka kujya mu kibuga kandi nanone ni umukino utaruriho umukinnyi witwa Pavel Nzira numwe mu bakinnyi batari bahari ubwo nanone ni bimwe mu byagiye bigaragara kugeza kuri uyu munota ikindi ni Benjamin wongeye kubanza hanze ubwo ibintu biraba byumvikana ukuntu byasaga naho bimeze ubwo birumvikana ngira ngo ukurikije niyo foto uri kubona twakoresheje uri kubona equipe ya APR Football Club yabanjemo duhereye iburyo kwa Shibub wambaye igitambaro niwe Shibuba yarari mwiza yarari mu kibuga agakurikiraho Yunusu agakurikiraho Kerema agakurikiraho Christian agakurikiraho Mborenga Fitina ubwo ukurikira ni Picu uhereye imbere ya Picu hari Mugisha Gilbert kwitonda Rebaka Ishimwe Pierre wagiriwe icyizere ndetse Ruboneka Bosco anatsinze igitego yewe na Nibizi Ramadan Firi Foden Rama nibo bakinnye ba equipe ya APR Football Club babanje mu kibuga kuri uyu umukino kuri AS Kigali harimo abakinnyi batandukanye ba Rafael Sarewe Olise abakinnyi ba Kayezu Jean Bosco abakinnyi ba Elsa Sexambo Chuzo Emegaer Ndayishimiye Thierry hakaza Benedata Janvier Dusingizimana Gilbert Bishira Latif n'abandi batandukanye ndetse na Ndayishimiye Antoine Dominique mwababonye benshi nibo babanje mu kibuga ku ruhande rw'ekipe ya AS Do Kigali ibingibi rero twebwe n'ubundi ntago tuza kureba ku ruhande rwa AS Kigali cyangwa tuzaza kwibanda kuri ku ruhande rwa equipe APR Football Club ikintu gihari n'ubu ngubu APR yahisemo kuruhutsa Pavel Nzira
ko nta nubwo yari kuri match kuko numwe wakinyi bakoze imyitozo yose kuva ekipe ya Zanzibar ndetse na Zanzibar akiri Zanzibar Pavilion zirakoraga imyitozo abantu batagira ngo ine n'izindi mpamvu zatumye atagaragara mu mukino na turaza kugenda tumenya ibindi gusa harimo no kuba bamuruhutsa bakagirira ikizere Ishimwe Jean Pierre. Ikindi cyatunguye abantu nuko na Binjeme yicara hanze kandi abantu baramubonye mu mikino y'Amapindus Cup barabonye ubushobozi bwe barabonye ibyo ashoboye kuba rero yabanje hanze ntaje mu kibuga ni bimwe mu bintu byatumye abantu benshi bibaza kuri lineup ekipe ya APR Football Club. Ubwo abantu babyumve Binjeme na Pavel Nzira ntago babanjemo yewe na Tadeo Luanga ariko nubwo batabanjemo Tadeo Luanga na Binjeme bare bari kuri lista abakinnyi 18 ariko Pavel Nzira we nta nubwo ari muri 18 bagombaga kwifashishwa kuri uyu mukino. Ubwo rebya kuko nubundi mu basimbura mbone equipe APR Football Club yarifite kuri uyu mukino abasimbura yarifite kandebe yarifite abasimbura barimo Mutabaruka Alexandre nk'umunyezamu Prince Buregia Claude n'umugabo Binjeme Diodorenzo Otanga Kategaya Eri Boye Mwami Taiba ndetse na Yannick Bizimana yewe na Tadeo Rubanga software engineer abo ni bo bakinnyi bari APR yakoresheje ubwo akabare n'uko nabikubwiye karanjemo Pierre Kerema na Yunusu bakina muri defense umurenga kino ruhande rw'iburyo Christian Ishimwe kino moso Picu na Ramadan na Bosco kino hagati mu kibuga Bakashi Bubura Gilbert aribo bari kwataka ikindi kintu cyagaragaye mu cyagaragaye muri uno mukino nuko noneho biri confirmed bina confirmé umbonenga afite ntago akiri capitaine wa equipe ya APR Football Club. Igitambaro yaracyambuwe kugeza kuri uno munota capitaine wa mbere wa equipe ya APR Football Club bamwita niyo mugabo Jean Claude akaba yungirijwe na Sharaf Erdin Al Abdelrahman Chaibubu. Ibyo bintu mu byumbe gwero uyu munsi ni byagaragaye muri uwo mukino ko Baringa yabanjemo ariko igitambaro cyari cyambowe na Shibubu kandi Shibubu mu byibuke ni vice captain wa mbere ubwo tugomba guhita dushaka tukareba undi vice captain ubwo vice captain wa kabiri ni Ruboneka Jean Bosco bitewe nuko vice captain wa kabiri ubundi yari inshuti Innocent ariko ntagakiri muri equipe ya APR Football Club nyuma yuko agurishijwe muri ikipe yitwa One Knoxville muri Amerika. Ubwo nuko navuga byari byestaye ku banyamahanga nabigarutseho Abdulrahman Aliyum ndetse no witwa n'uyu mugabo Surey Standard bari benshi bari biteze ko baza gukira ariko ntabwo bakinjya ngo byawe ntabwo biraboneka. Ikindi mbere yuko nyerekeza kuri mbaho abantu bambajije kuri Moses Firi no kuri Facebook bambwiye ngo nze kubigarukaho ariko munyemere tuze kubigarukaho mu kiganiro cyacu gitaha ubu ngubu byari updates za nyuma y'umukino ariko mu biganiro byacu bita ndabizeza kugaruka ku bijyanye na Moses Firi ibishoboka n'ibidashoboka muri diruye nk'uko nigeze kubibabwira ibyo byose mwebwe muze gutega amatwi byose ndaza kuba mbibagezaho ahubwo kuri Victor Mboma Chukwemeka amakuru hari nayahe. Victor Mboma Chukwemeka nyuma yuko avunikiye mu mukino wa ekipe ya Yanga Africans akavunika Chevia cyangwa se akabomba mari ubwo APR Football Club yasezeraga ara Yanga Africans muri kimwe cya kane kirangiza cya Mapindus Cup. Mboma yagize kugira ikibazo cy'imvune benshi banemeza ko ashobora kugaragara ku mukino w'uyu munsi ariko nago yagaragaye ndetse kugeza kuno munota makuru mashya umutoza Thierry Frogeur akomfirimye yemeje ko Victor Mbaoma azamara igihe kingana n'ukwezi kose adakina kubera ikibazo cy'imvune yagize. Byumvikane ko nyuma yo guhatanira igihembo cy'umukinnyi mwiza w'ukwezi kwa 12 akanagitwara benshi akagitwara mu buryo benshi batumva ukwezi kwa mbere ntago kumuhiriye agomba kukumara adakina tugategereza mu kwezi wenda kwa kabiri nibwo azaba yagarutse mu kibuga kaza gutanga akazi. Victor Mboma rero ntago amaze iminsi adakora imyitozo ndetse n'ubu ntagaragaye mu bakinnyi baje gusa mu bakinnyi bashya bari ku kibuga ni Taiba ndetse na Kategaya. Ubwo no gutegereza tukareba hazaza hamba uma koko niba aza gukira imvune afite vuba cyangwa se ikintu gihari mwana amenya nuko ku mukino equipe ya Police Football Club Victor Mboma ntago azaba hari no kumutegereza nyuma y'iyi mikino yose yo mu kwezi kwa mbere wenda no mu kwezi kwa kabiri gutangira nibwo twategereza kubona Victor Mboma mu kibuga ariko kugeza kuri uno munota Thierry Frogeur yemeje ko Victor Mboma adahari mu gihe kingana n'ukwezi kubera ikibazo cy'imvune yagiriye Zanzibar. Ubwo top scorer Rwanda Premier League na equipe ya APR Football Club muri rusange
Uku kwezi kwa mbere navuga ko kubaye imfabusa kuri uyu rutayizamu. Munyemerere mbashime ne babwire nti mukomeze mugubwe neza ndetse muragire ibihe byiza mwibuka gukana subscribe, like, share na comment. Yewe ukajya kuri Instagram yanjye ugafollowinga ni champion mukama cyangwa se ukajya kuri YouTube ugafungura iyo link Instagram urahita ubibona no kuri Facebook nitwa champion mukama. Komeza ugubwe neza ndetse unagire ibihe byiza tuzegura mu bindi biganiro byacu bitaha tureba byinshi bitandukanye.